TV. Hey, ikiganiro ni bookstore nk'ibisanzwe nge ndi pupunda garutse kugira ngo dukomeze kubana dukurikiranira hamwe inkuru y'uyu munsi. Ndabizi ko bamuneza amatwi muri benshi munkunda kubi ariko nange ndi ku mutima rwose mbawuza ku mutima mbatekereza ibintu byiza. Inkuru y'uyu munsi rero na yindi ndagira ngo we imagine akakanya utekereze ko uri nko muri ascenseur cyangwa se uri ahantu hafungiranye urugero ntanze nko kuba muri ascenseur nuko ascenseur yari ikintu uramutse ufungiranyemo ukirimo kukivamo ni kibazo niyo mpamvu rero uyu munsi naje kugira ngo turebere hamwe ese wisanze mu kibazo umeze nk'ufungiranye nta rufunguzo ufite rwo kugukura ahantu wakivamo gutanda bizu sigaye uyise utekereza ikibazo ufite use bishyira muri uwo mwanya niyo mpamvu ngira ngo nkubwire ko ushobora kwivana mu kibazo ndetse ushobora kwikura ahantu hafungiranye kandi nta bufasha usabye ndetse wowe ku bwawe ukifasha kandi ukabivamo neza. Ya ndabizi rero utegereje rwose kumva ubwo buryo utegereje kumva inzira banyuramo kugira ngo uve muri icyo kibazo ufite muri iminsi ariko ndagira ngo nkubwire ngo nago ngiye kubikubwira gusa urabizi ko mpora ndi hafi kugira ngo nkugezeho ibyiza wo nkurikiye ndagira ngo niba utarakora subscribe ugenda ukore kuri karakantu rwose kameze nk'inzogera ukoreho ukore kuri all notifications buri kiganiro cyose iyi nkuru ko izagisohoka izagiye kugeraho maze ubutaha uzareba ukuntu wivana muri icyo kibazo. Kola like, sharing inshuti zawe ndabakunda cyane dusubira ubutaha. Ciao ciao. Vida Store, Vida Store, Vida Store. On TV.